kuko niyaza akamwe ati giye nyishyura inzu nyishyura amafaranga y'inzu nari kuyamuha ariko ataje ngo asebye anye ku muryango n'amabyatere namwe yageze mu nzu yabyutse asanga amabyi ku muryango kandi ibyo ngibyo byakozwe na nyiri byondo apangishaho ngo naga ngariho hambere ngasize amabyi n'usinzi n'undi numvisha bivuga ngo no kwamana sinawe yayasizeho Uyu muryango murebe inyuma yanjye ubamo umugabo witwa Ntaganzwa Théogène akaba ari umupanga gusa avuga ko yaje gutungurwa no kubona nyiri inzu aza akiherera imbere y'umuryango we bityo akasiga amaziranoki yagera mu masaha y'ijoro akumva umunuko ariko yasohoka agahura n'uyu nyiri inzu ari kwirukanka ibyo avuga ko aka ngaka ari akarengane murimo naje sanga hari amabyi ku muryango menshi cyane abaturage bari banahari bayabonye nubwo bamwe bayakuyeho ariko arahari menyiramazu niyo wakoze icyo cyane ahubwo ugiye mu mbarize nkimbara impamvu ugiye mpfa nawe nta deni ry'inzu murimo so uno munsi nibwo ukwezi kwari kuzuye ako niyaza akamwe ati giye nyishyura inzu nyishyura amafaranga y'inzu nari kuyamuha ariko ataje ngo asebye anye ku muryango n'amabyatere namwe yageze mu nzu yageze no mu nzu hashaka inkweto itanu n'uwo ndaragaruka numva amabyo nuko kandi kuko nyine inzu iyo ngeso abona imuzeho noneho bamwe mu baturanyi b'uyu Théogène harimo n'uwaje gukuraho aya maziranoki avuga ko ibi bitari bikwiye ikindi kandi bakeka ko aya maziranoki haba hari ikindi kibihishe inyuma kuvuga ngo yamamagaye ni nanjye bamuhamagaye kuri fone numva afite amarira menshi n'agahinda n'amaganya ndafanise bite ambwiye ati Petit Frère rero ahantu ndi sinzi niba bashaka kunyica niba bashaka ngo yabyutse asanga amabyi ku muryango kandi ibyo ngibyo byakozwe na nyiri byondo apangishaho ndavuga ni rero ibyo bintu sinapfa kubyizera reka ntege nzi niko kuza turamanukanya akakanya tugeranya ahita binyereka ndumirwa ndavuga narakuze ahubwo gihe icyo mbona ibi ahubwo agomba no kujya kwivuza ntabwo ibi ngibi bibaho aha ngaha haba harimo n'imyuka mibi niko mbizi nijoro twari turyamye nari ndi kumwe n'uyu mugabo numva umuntu akomanze inshuro eshatu ndamukangura maje kumukangura mbona nari gukanguka ndamukomanga cyane noneho undi mukomanga mu mwanya yari arimo gukanguka undi yari arimo gufata agenda asesekamo n'ibipapuro nsohotse mubona ari kurenga mu nzu yiwe byari yari hano hasi nawe abyutse arabibona ni njyewe wabikuye ambwira ati gukura umwanda hano kuko urabona ibintu byabaye nijoro ntabwo umwanda ari gukomeza kugeza hano n'izi saha Ibi byabereye mu kagari ka Busanza umudugudu wa Gashyushya aho umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Busanza avuga ko iby'iki kibazo atigeze kimenya gusa agiye kuba yagikurikirana akaba yamenya icyaba cyateye uyu nyiri inzu kuza kwiherera imbere y'umuryango w'uyu mupangayi we njyewe ni nanjye nicyo nakubwiraga ni nk'ubwo mpa nimero ye cyangwa umuhe nimero yanjye njyewe mpamagare tumufashe tunakurikirana icyo kibazo rwose gusa ubwo BTN TV yageragezaga kuvugisha uyu nyiri inzu ubwo twamuhamagaraga twasanze telefone ye itari ku murongo gusa aba baturage bavuga ko ibi ngibi uyu nyiri inzu yakoze ngo atari ubwa mbere abikoze ngo dore ko ari n'ahandi nanone yigeze kugenda akasiga amaziranoki ngo naga ngariho hambere ngasize amabyi n'usinzi n'undi numvisha bivuga ngo no kwamana sinawe yayasizeho ibyo aba baturage bavuga ko iki gikorwa kitari gikwiye ariho bahera basaba ko uyu mugabo biherereye ku muryango we yarenganurwa dore ko ngo nubwo yatakaga ngo baje kumukubita inkoni mu mutwe bikamuviramo kubyimbagana nakarengane kabi cyane nanavuze wari umunabe bazanye ibiti ubona ko ufite icyondoro hano se n'igikondo bakivanye de nta kiriho nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali uyu ni niyo mungeri shariro tutuye mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Ndera mu kagari ka Cyaruzingo ukomeje gutabaza nyuma y'uko data waba mugurishirije isambu yari yarasigiwe na sumu bya rugo yitabaga Imana nk'uko asobanura uko byagenze ishobore kuba yagurisha iyi sambu ikibazo mfite nagiye mpura no guhohoterwa
aba data wacu yangurishije isambu nagera mu nkiko bakazajya bavuga ngo niwe wari umuzungura ngo kuko nemejwe 2019 bityo rero data wacu papa yapfuye 94 data wacu ibintu yankoreye uburiganya yahagurishije abizi neza ko mpari arangije aritwaza ngo papa na mama bahuriye mu kinani kandi bitarabaye arangije aragurisha isambu ya papa abizi neza ko mpari ubwo rero nkaba mbona yuko mbandusha amafaranga n'uwahaguza afite amafaranga menshi aho ngeze nago banyumva nkaba ngira ngo munkorere umuvugizi ibyo ubuhemu kandi bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace bazi iby'iki kibazo bakagaragaza yuko ushariro tari gusiragizwa kuko nta bushobozi afite bagasaba ko yakagombye guhabwa ubutabera nawe akarenganurwa amaze kubyara uwo mwana umwe ntambara hiti barapfa ahangaha niho yaratuye hari umutungo we niho iwabo ubwo rero icyo kibazo nkiziho kuko njyewe ise yashatse umugore umwe abyara umwana umwe intambariza kuba arapfa amajije gupfa se wabaraza gurisha isambu ngiye nari mpahagaze ndamubwira kugurisha isambu y'umwana kandi umwana ariho aramubwira ngo azamugenera ngo arabizi ko ariho ariko kugeza uyu munsi ntangazwa n'ukuntu umwana abayeho nabi kandi byasa atarabihawe ataranabiriye umutungo we warerewe na swe wabo ise wabo yarakagombye kurebera umwana kugeza umunsi akaba yarariye umwana njyewe namufashije yantumije mu nkiko njyayo ariko amagambo tuvugirayo ikigusekeje nageze ntagasohoka ngo twebwe tumve ko icyo kibazo gikemutse ahubwo tubona ko hejuru yuko bamurusha amafaranga bayiguze bagenda bamugura ntago abasha guhabwa ibye umwana akaba bayeho nabi mu buryo butakabayeho njyewe icyo nifuza ni uko nk'abavugizi baba bayobozi bo hejuru bakwita ku kibazo cy'uyu mwana kuko uyu mwana abayeho nabi kandi byase yarabiriye nyina yari umugore wa mbere nta wundi se yashatse bari babyayirimo wabo yaraje agurisha isambu ye afatanyije n'iya murumuna we yose arayigurisha noneho yirengagiza ko uyu nguyu ari agurishije ibye akagurisha n'ibya murumuna we aho umwana aboneke amaze gukura azi ubwenge amubaza ati umutungo wanjye ko ari uyu inzu yanjye yari iraha yarimo ibikoresho byo mu nzu arabigaragaza hari byo bimwe yagiye ambwira amakuru ati hari niho nari ntuye hari inzu yanjye harimo ibikoresho byo mu nzu nagiye mbura bamwe na bamwe babitwaye barabindishye ahubwo bose wabo yaraje n'uwaguze hano bakora amanyanga bamusenyera n'inzu barateranya ubwe hari n'ubwo ubwe ahita buteranya n'ubwa murumuna we ahagurishiriza hamwe twebwe ikintu dukeka nuko uwagurishije arahari yakamuhaye uruhare rwe yagurishije uyu mwana agahabwa ubwe mu burenganzira bwe kuko yari umutungo wa se nawe agahabwa uburenganzira bwe uwaguze rero agaherera ku ruhande rw'uwagurishije undi agahabwa ubwe akarenganuzwe yaba ari guhohoterwa bikabije kuko no mu manza umuntu barazi ko ari mwene runaka wa runaka bakamubwira ati genda uzane mu irangamimerere ntiwanditsemo yazane icyangombwa bamutumye cyerekana ko atsinze bakavuga ati hoya uyu mwana icyo twari tumutumye arakizanye bakongera bakamugura bakongera bakamutuma ikindi yakizana ati kugira ngo uzungurwe nuko uzana mu irangamimerere uba wanditswe yamara kwandikwa azana ibyangombwa n'ubuhamya bwerekana ko ari mwene runaka wa runaka byagira ngo yanga ibi nibihagije bakashyiramo inkingo ngumba gisa yari afite abagore babiri kandi mu irangamimerere berekana ko ari mwene runaka runaka abo bagore babiri kandi batagaragara mu mategeko urumva baba bakomeza kumuhohotera bagenda bamurushya uburana uyuburana uwaguze n'uriya wagurishije bajya hamwe bakiga inama bombi n'ibisambo kuko barahura bakaganira bagashakamo utuntu bagobekamo tudafite n'agaciro bamurushya icyangombwa bamutumye cyaboneka bakongera bakamutega indi nzitizi ni mu gihe kuri iki kibazo ubwo twateguraga inkuru ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'uyu se wabo ariwe Rurangwa maze adusubiza mu magambo yagira ati irebyo kujya kubona amakuru aya n'aya nta makuru ushobora kubahana amateye akimara kudusubiza uku nguku twese tuvugana na Tuyizere Marigarita ariwe waguze igisambu avuga yuko we nta kibazo afitanye na Charlotte ngo ahubwo Charlotte afitanye ikibazo na Rurangwa ngo kuko Rurangwa niwe wabagurishije iyi sambu Rurangwa niwe wari ufite mu nshingano ubutaka bwabo bwose ntabwo twari tubazi twahaje nk'umuguzi
yaraje nyine ariko nirumva nsike ntago tumuzi kurumba nta nubwo twari dutuye naho ngaho ubwo Charlotte arandega hano hose arandega ariko nkajya mvuga kucyatarega se wabo akandega kandi njyewe naraguze na se wabo akaba ariho kuki andega njyewe ariko ikibazo kiri hagati ye na se wabo oya kuko twaraguze byararangiye twarishyuye Ni mu gihe kuri ubu niyo mwungeri Charlotte akomeje gusiragizwa mu nkiko dore ko nanaho kuba afite akaba ariho bamwe mu baturage bavuga yuko yakagombye guhabwa ubutabera nawe agahasubizwa imitungo ya Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndera